Aya cyangwa umwanya muremure nibagirwa mission mfite muri ubu buzima bwanjye. Kuko se ubundi Enjo, wowe nk'umukobwa mukuru umaze kugira imyaka myinshi mu gihagararo, uri mukuru no mu bwenge, n'amashuri urayajyanye, ugiye gusoza za kaminuza, wavuga iki koko wigejejeho muri uyu mwaka tugiye kurangiza? Ariko yego, nanjye nyine ntacyo nigejejeho, ariko nyine nk'umuntu w'umugabo ntabwo cyabura tugiye kurera. Yego, ntawe ndi umugabo muri uru rugo, ariko umuntu ubasha kwigondera ikibwana cy'ingurube, umva rero ndi umuntu w'umugabo, wenda nanjye mfite urugo ahandi wowe utamenya. Ubwo se uzagira Ariko umunwa se kugeza Gasiki, usibye ko ndi mushiki wawe sinkusebye, inote 500 ufite, ariko njyewe ubwabyo abahungu bantereta, imitungo bafite wowe ntiwanayisimbuka. Ariko Angel, usibye kwirarira, umuhungu uri kuvuga ngo wagutereta ntabaye, nako ndibutse da, hari kariya kazamu ko kwa Mukamana hariya birirwa bamwiba amasahani ye ya buri munsi, biki byose. Ariko hari n'akandi da, kamwe ka Rwesamadongo ko kwa Mukandori, kariya kirirwa koza ibyombo, nabwo abana babo birirwa barwara inzoka kwa kutabyoza neza, nibo bagutereta. Njye mbaye ndi umukobwa wo kugenda nitwe n'umuhungu nka buriya, byo twagenda nkibona ikibwana cyawe cy'ingurube kigahomba nkabimenya, kigasoza nkabimenya, kigatwara imiswi nkabimenya, nkamenya uko njya kukivuza. Se Gasiki, twagiye mu magambo, nibagiwe kukubaza akantu. Usigaye ubona imico ya mama idasanzwe. Ibaze, mama yarara kuri telefone akayirirwaho. Njyewe ndashaka kumenya uriya muntu birirwa bavuga uwo ari we. Akazi kari byo ukoze hasi unyibutsa ibuye, ukoze ku kibuno unyibutsa gusura. Nanjye nakabonye ukuntu mama yari afata amatelefone mbere yaduhaga ngo tugende dukine amagemu, atita umuntu n'umwe n'umuhamagaye akamukupa. Noneho ngo nibwo agiye kubita siko. Nanjye ejo bundi mperutse kugera kumviriza, numva ameze nk'aho ari kuvugana n'umuntu, kandi urabizi ko nta muntu uba uri mu cyumba cyiwe nyine, mpita mbimenya ko ari kuri telefone. Nanjye uriya muntu ugomba kurara mumenye, ntawe urabizi ntabwo noroshye. Aho Gasiki, nubwo uri umwana uzi ubwenge, ndahamya nashidikanya ko yicaye mama dukinga. Ahubwo reka nze mpamagare Burakari, iryo banga ritubwire. Sigaho, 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 ndahamagara Burakari. Ntabwo buriya wowe ntabwo nimba udakabakaba, ntabwo ujya ubona kuko ibintu bisigaye biba muri iyi minsi. Ntabwo uzi ko ryari indazi mama yadutumaga agakira utuma ni Burakari usigaye uryirira n'imigati, ntabwo tukijya kuyizana, ni Burakari ujya kuyizana. Urabizi ko yadutumaga n'amayinite yagiye kuvugisha iwabo nyine mu rugo kwa kaka, ntabwo aciye yadutuma. Burakari ko kari usigaye umubikiye amabanga, niwe usigaye atuma ibintu byose twebwe yaratwihoreye. Wowe Burakari mureke dupange ibintu byacu neza atajemo. Hasi biriya byana aho ntibishaka kuraburiza mabuja, ariko mabuja yambwiye yuko ruriya rwana rw'umutwe munini ngomba kuruneka. Ahubwo se bisha no kumbuza n'akarindazi niriraga disi. Ariko reka nihute kunyitangire kugira. Kuko si igihe nahereye mpata igitoki, bagasikire nayo njo bagiye hera. Bariya bana basigaye bamvunisha. Uretse ndaje mbafatire imyanzuro, uretse turahangana, barabeshyera ubusa. Mva wagacaho, urafata imyanzuro kuko niba ko zafashe imyanzuro, uzi ba Gasikiri ibintu bari barimo, nimba uzi ibintu byose wavugiye kuri telefone byose barabifite. Urumva uba ugomba kuba sérieux. Umva nkubwire Buraka, niba uzi ngo ni Yesu yakubiswe n'izamusagutse ku musaraba, umva Gasikiri na Enjo, uw'iperereza riri bufate arazikubitwa. Umva, bagira Imana iryo perereza ntiribafate. Ariko mabuja, uzi bari abana bawe bibyara bafite ubwenge burenze uko ubikeka. Noneho harimo n'uworeye itungo kugira ngo ubyemere. Ibyo bintu wari ubizi ko aryoreye? Itungo? Itungo nyine. Itungo se yaba yararikuye he? Njye simbizi nyine, nuko numvishe bari kuganira igihe nahengerezaga hariya ruguru, nkumva bari kuganira ibintu by'itungo ngo iki n'iki n'abazakora n'indege byose. Sinzi ko ntabwo byumvishe neza. Ambo iryo narigurishije. Warigurisha utarigurisha, ibyo ni bike nabashije kumva, ibindi byose byo ntamenye. Sha, ibyo birarenze pe. Alala, ariko urabizi bariya bana ahantu ibintu byapfiriye ndahazi, nuko ntabahasi igiti. Iyo nza kubafata nkabahata igiti, nkabakubitagura, nkabakubitagura, ubu ngubu baba baramenye ubwenge sha. Tubuze sha, ubwenge twarabumenye, tuzi kukumviriza ibintu byose wirirwa wikoresha. Ubu uzi ko rero tutakumva hama hamwe. Tumwumva gusa, gira ngo tuzi no kumwumviriza. Biriya bigabo araratetana nabyo turabizi. Umva, mwanyumviriza mutanyumviriza, ndashaka kumenya muri mwebwe umuntu utunze itungo, narizane ndigurishe mbaguriremo inyama. Mama, hama hamwe, ureke kuturangaza tubwira ngo iby'amatungo ibiki, tutaramenya kiriya kigogo mwirirwa muvugana kuri telefone n'ibindi byose mwirirwa muvugana. Ntabwo twite nimba ari umugabo cyangwa ari umugore, tugomba kubanza tukabamenya. Ubundi ibyo by'amanyama yawe ntayo dukeneye. Umva mama, twari izo nyama zawe, none njye ndigendeye. Cyenda uzireka kuzirya sha, hako mwaribonye we. Twaribonye, tutibona se ninde watura? Ibintu usigaye ukora muri iyi minsi ntabwo tukibaho. Nareba ukuntu nananutse, nashizeho, ukiduha keya z'ababyeyi, usigaye wirirwa mu matelefone, maze tujya kuzigendera. Iyo telefone izakubera umwana uzayonse we n'icyo gihugu cyawe. Ayayayaya, mbega ingaru! Cyacana ntigira unkure kumugatira. Se mugore wanjye na kosheri wanjye maze iminsi mpamagara nkaba numva batangiye no kumunyata. Nkomeza mbona kuri aho umugore nawe menya atabikora mu bwenge. Ubundi yamubwiye ko birabyana azagenda akabyikinga, byaba na ngombwa agashaka ukuntu agura radiyo akabijijisha, amateleviziyo akabiha bikareba, ariko ntabwo yabikoze neza. Cya cyo bita agasekere cyo ndabona cyanandaburiza, ariko kamanze mbegere ndebe bene abaye na ngombwa namugurira n'ikibwana kimwe akajya cyororana, numvisha ngakunda n'imbwa ubwo rikagenda. Erega mwabana, chéri wanjye nzamubereka, mwe mwihangane, ni icyuki. Ii, ndi icyuki rwose, ugeze ngo ndasanzwe ndi icyuki pe. Ahubwo n'agaseke wanjye dusa agaseke, ndi icyuki. Wowe urinde ubundi shana abantu baza kwitira mu mata nk'isazi. Wowe ubundi nizo gutumiye ko iyi ari inama y'umuryango, wenda n'abakozi baba muri uwo muryango, wowe uje uturuka. Ubizi ute se niba atari uncle wawe? Yegura. Ko si musa uncle. Urabona mudasa. Yego. Bose ndabazi ndi. Ubizi ute niba atari musaza wawe? Ese chéri ntabwo wasobanuriye bano bantu? Akakwita chéri. Rata agaseke nagukunda imbwa. Nimba zikura sevuze nguze twivangira mu Erega icyiza nama yawe. cyanjye naguha n'imbwa y'inzungu nziza ikororoka. Imbwa zarazikunda pe. Eh. Ahubwo uzayizane. Erega chéri ni ukuvuga ngo gasikiri wacu azi n'ubwenge. Uzayizane nukora. Sekiri wanyu biki? Nyamara Gasiki ni umuntu wacu, ushatse wamwubaha pe. Wavuze ko ushaka permis, nguyu niwe uzitanga. Mabuja, erega uyu nguyu nta wundi, namwemeye, nangije gusinya kare, n'uyu nguyu nta wundi pe. None Gasiki akujyanye wabyemera? Byemera ninde wakubwiye ko njye banyifatira uko biboneye? Ifite ubwenge bunduta, ntabwo nabyemera. Nyamara Gasiki nabonaga ko ufite ubwenge, ariko uko ugenda ukura buri kugenda buba bukeya. Nk'ubu ngubu nari nzi ko nzakwegurira imodoka yanjye, byaba na ngombwa nkaguhereza ikibwana cy'ingurube cyangwa nkakubita n'ikibwana cy'imbwa bitewe n'ikintu ushaka, ariko ushaka wankurikira tukigendera nimba uzi ubwenge. Harya ngo zaba ikigana cy'ingurube, ikibwana cy'imbwa, abantu ufite ngo n'imodoka, inzu nziza. Nimba ibyo byose ubifite nta kibazo, tugende. Gusa nta kibazo, tugende. Buraka, wabibonye? Icya mbere kirinjiye.